Muraho, nitwa Denise Umuneza, ndi umwarimu w'Ikinyarwanda, nkaba ndi umunyarwandakazi nk'uko mubibona. Nigisha Ikinyarwanda abanyarwanda batakivuga neza, nigisha Ikinyarwanda abanyamahanga batuye mu Rwanda, nigisha Ikinyarwanda abanyarwanda batuye hanze y'u Rwanda, nigisha Ikinyarwanda abanyamahanga batuye hanze y'u Rwanda, kandi nigisha Ikinyarwanda ingeri zose, nigisha abana, nigisha urubyiruko, nigisha abakuru. So mfasha muri make abantu batigeze bagira amahirwe yo kwiga Ikinyarwanda bakiri batoya kuba bakiga kandi bakakivuga neza. Natangiye kwigisha Ikinyarwanda muri 2010, nkaba mfite ubunararibonye bw'imyaka hafi 15. Umwaka utaha nzaba ngeze imyaka 15 maze nigisha Ikinyarwanda. Nkaba naratangiye kwigisha Ikinyarwanda ndi umusemuzi, n'ubundi umusemuzi w'indimi, mvuga Ikinyarwanda, Icyongereza, Igifaransa n'Igiswahili birumvikana gike. Nkaba rero naratangiye ndi umusemuzi, nyuma nza kwisanga narabaye umwarimu w'Ikinyarwanda. Nkaba ari umurimo nkunda cyane, umurimo utuma mpura n'abantu batandukanye b'ingeri zose, b'imico itandukanye. Nkaba rero mbikunze cyane muri iyo myaka yose maze mbikora, nkaba narahuye n'abantu batandukanye baturuka mu bihugu bitandukanye, nkaba nanjye narize byinshi. Mu by'ukuri sindi umwarimu nk'uko wabyumva ko ngo mwarimu arigisha, ahubwo icyo nkora ni ugufasha umuntu ukeneye ubwo bufasha, nabyita ko ari ugufasha muri make, kuko hari igihe umuntu n'ubundi asanzwe avuga icyo Kinyarwanda, wenda ukamufasha kumusobanurira ibijyanye n'ikibonezamvugo, aribyo bita grammaire cyangwa grammar, ukamufasha kubyumva, kuko njyewe nibyo nize mu mashuri, nize indimi kuva muri secondaire ndetse no muri kaminuza niga ibijyanye no gusemura indimi. Nkaba rero ntangiye iki gikorwa uyu munsi, turimo turatangiza igikorwa cy'ubukangurambaga bwo kuvuga Ikinyarwanda mu rugo iwacu, aho turi hose tuvuga Ikinyarwanda iwacu. Ni ubukangurambaga nise Ikinyarwanda iwacu, kuko mbona kenshi mu ngo nyinshi cyane cyane i Kigali abana batoya baravuga Igifaransa, baravuga Icyongereza. Ni byiza cyane kuvuga indimi zitandukanye, ariko ugasanga Ikinyarwanda kirimo kiragenda gisa nk'ikibagirana, kuko mbibona kenshi mu bana batoya. Mu mashuri birumvikana babiga izo ndimi, ariko iyo bigeze mu rugo ugasanga birabacanga kumenya ngo se mu rugo baravuga uruhe rurimi, ku ishuri baravuga uruhe rurimi, ugasanga nyine barivuga Icyongereza n'Igifaransa. Ndabihera ku rugero ku banjye, usanga bavuga Icyongereza rwose hagati yabo no mu rugo, ariko kenshi ugasanga ndimo ndabashishikariza gukomeza kuvuga Ikinyarwanda, kuko iyo ndebye nsanga muri ubwo bunararibonye mfite bwo kwigisha Ikinyarwanda, mbona ko abantu biga ururimi bakuze bibagora cyane. Nkaba ariyo mpamvu nshishikariza rero ababyeyi bose rwose gufata iya mbere kugira ngo mwigishe indimi abana bakiri bato. Niba warahariye abana kumva ko baziga ururimi ku ishuri, icyo Cyongereza n'Igifaransa, ese Ikinyarwanda cyo bizagenda gute? Mu rugo numva ariho hantu hakwiye kuba ipfundo ryo kuba abana bamenyeramo urwo rurimi rw'Ikinyarwanda. Kandi iyo mvuga ururimi simvuga kwiga kuvuga gusa nk'uko ndi kuvuga Ikinyarwanda, ariko ni byinshi abana bagomba kwiga, indirimbo, imivugo, ibisakuzo, gusoma ibitabo by'Ikinyarwanda. Donc kwigisha ururimi ntabwo kuvuga ngo umuntu arigisha ururimi cyangwa se aravuga ururimi biba bihagije kuruvuga gusa, ahubwo no kurwumva no kurusobanukirwa no kumenya umuco no kumenya amateka, byose biba bijyana. Nkaba rero nibutsa ko ku itariki 21 z'ukwa kabiri, ubwo ni umunsi w'ejo kwa gatatu, ni umunsi mpuzamahanga ururimi kavukire UNESCO yashyizeho. Niyo mpamvu rero nafashe iya mbere nkavuga nti ubwo hari umunsi mpuzamahanga w'ururimi, se ururimi rw'Ikinyarwanda turarukora kwiki, turicecekera nyine twumve ko ururimi kavukire bireba izindi ndimi, cyangwa Ikinyarwanda turagishyiramo ingufu koko twumve ko bigomba guhera hasi ku bana batoya bakiga Ikinyarwanda, bakakimenya, bakamenya umuco, bakamenya, bagasobanukirwa mu by'ukuri Ikinyarwanda icyo ari cyo, bagasobanukirwa ibintu byinshi biri mu Kinyarwanda, amateka, umuco, bagakura bagikunze bumva ko ari ururimi rwabo. Nubwo bukangurambaga numva nifuza rero gutangiza, nkaba mfite abanyeshuri nigisha barimo kwiga icyo Kinyarwanda, benshi ni abanyamahanga birumvikana, ariko harimo n'abanyarwanda. So muzagenda mubabona rero muri video zitandukanye twakoze kugira ngo twerekane ko hari abantu bashishikariye kwiga ururimi. Niba abanyamahanga baza mu Rwanda bakumva bashaka kwiga Ikinyarwanda, bafite amatsiko yo kumenya ibyo ari byo, yo kukivuga, bafite amatsiko yo kumva amateka n'umuco, bafite amatsiko yo kumenya mu by'ukuri urwo rurimi uko rumeze n'uko ruteye, numva rero byaba biteye isoni kumva ko umwana w'Umunyarwanda mutoya ashobora kuba yivugira Igifaransa cyangwa Icyongereza, ugasanga Ikinyarwanda rwose ntacyo avuga kandi ari Umunyarwanda. Noneho ukazasanga wa mwana nakura azakenera kuvuga Ikinyarwanda, ashake kukiga akuze bimugore, usange ni imvune, kandi yari afite amahirwe yo kukiga ari mutoya. Mfite ingero nyinshi z'abana baba abo hafi dufite icyo dupfana cyangwa mu muryango cyangwa inshuti, bose ugerageza kuganiriza umwana nkaho yagusubiye mu Kinyarwanda akabona agusubije mu Cyongereza. Rwose ni byiza, indimi njye nkunda indimi nizo nize. Nanjye nkiri umwana numvaga rwose kuvuga Igifaransa n'Icyongereza mfite ishema ryo kubikora no kubivuga, ariko nyuma nibwo naje gusanga ko ishema rya mbere ari ukuvuga ururimi rwawe kavukire. Niyo mpamvu rero rwose muri iki gikorwa tugiye gutangiza ubukangurambaga bwo kugira ngo abantu bashishikarire kwigisha Ikinyarwanda, bashishikarire kukivuga, bashishikarire gusobanura. Abakuru turabasaba gusobanurira abana ibijyanye n'Ikinyarwanda, ubuvanganzo, ibijyanye n'umuco, byinshi mbese bazi ku muco no ku rurimi, bajye babisangiza abakiri batoya, kuko nibo murage dufite dukwiye kubasigira abo batoya badukomokaho. Ubwo rero nashishikariza buri wese ushaka ko abana be biga Ikinyarwanda ko yatugana. Amazina yanjye ndayashyiraho ndetse na telefone, ndetse n'ibyo dukora muzabisanga ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Muzagenda mukomeza gusobanukirwa ibyo dukora, uburyo dufasha abana, abakuru, abanyamahanga kwiga Ikinyarwanda, kugikunda, ndetse no kwiga umuco nyarwanda. Murakoze rero, dukangukire kugira ngo twese tuvuge Ikinyarwanda, tukivuge neza, dushishikarize n'abatakizi kukimenya no kukivuga. Murakoze.